That's your boy Mr. Omar. Iyi ni Omar TV show ya channel yanyu, ya channel y'Abanyarwanda, ahanyura ibiganiro bigiye bitandukanye. Turabasuhuje rero mwese aho muherereye hose, abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, pfa kuba ubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Turagusuhuje cyane Omar TV show. Mukomeze muhabe kandi turabashimira gukomeza kudushyigikira. Ni iby'ingenzi, ni iby'igiciro ndetse kitagira akagero. Okay guys, uyu munsi rero tubazaniye indi ngingo, tubazaniye ibindi bintu kandi byiza nk'uko musanzwe mubizi. Omar TV show ntago tujya tubategurira ibintu bishobora kuba byaba boringa cyangwa bibatera irungu, oya, ahubwo ni utuntu duke mu gihe gito kandi turimo inyigisho. Uyu munsi rero mbazaniye ibintu bitanu bishobora kugutandukanya cyangwa bikaguhuza n'abandi, biri mu mico, biri mu myifatire ndetse biri no mu migirire ya muntu ya buri munsi, ariko iyo ubiranzweho, iyo bikuriho, mu by'ukuri bishobora gutuma uciririka cyangwa se uta agaciro imbere y'abakureba, imbere y'abakubona. Uramenye niba ukunda Omar TV show, ntuve kuri uyu murongo, dukurikire tumenye ibyo ari byo. Ikintu cya mbere gishobora gutuma umuntu aciririka imbere ya bagenzi be cyangwa se imbere y'abamureba, baguhaye phone ngo urebe ifoto runaka uziranyeho n'uyiguhaye, urarangije utangiye guscrollinga, utambika cyangwa se umanuka ujya kureba mu bindi bintu biri muri telefone mu by'ukuri bitakugenewe, yaba amafoto ndetse n'ibindi bijyanye n'amabanga bwite ya nyirayo. Ikindi kandi ibyo bintu uri kujya kureba ntibikugenewe, yewe ibyinshi nunabibona nta n'ikintu uri buze kubimaza, ariko mu by'ukuri ni amabanga ya nyirayo. Niba urangwa n'iyo migirire rero, ukaba urangwa n'iyo mico, menya yuko nyirayo akubona nk'umuntu uciriritse cyane cyane cyane, ujya mu bitamureba. Ikintu cya kabiri tugiye kurebera hamwe ni ikintu cy'abantu kireze muri kino gihe. Ufite sheri wawe, uri umusore, uri umukobwa cyangwa se uri umupapa, ufite umugore cyangwa se uri n'umumama ufite umugabo, uwo mwashakanye cyangwa uwo mukundana aguha phone cyangwa se agutije telefone ye cyangwa aranayiguha urayifite tu, urebemo nimero z'umuntu wenda muziranyeho, z'umuntu waba ugiye guhamagara. Ahasigaye urangije uva mu byiri ibyo ngibyo, utangira kujya mu mazina, ureba abanditse amazina mama sinzi ngo amakara iki, utangiye kubijyamo, utangiye kuva muri ibyo, ugiye muri message zisanzwe, ugiye muri message za WhatsApp. Uyu muntu waguhaye telefone, iyo amenye yuko umuneka ukanamugenzura nk'uko, mu by'ukuri agira uko akwirinda, ariko uba ukotoye, uba utayibaba, bimwe twita mu Kinyarwanda guseba. Aho rero niba urangwa n'iyo mico n'iyo migirire, menya yuko mu by'ukuri imbere y'uwo muntu nawe uraciriritse cyane. Uhanye n'umuntu gahunda, mwahanye yuko mugomba guhura mu gihe runaka ahantu runaka, gahunda mwahanye yuko wenda urugero muzahura ku cyumweru nyuma ya saa sita, wenda dufate saa 9. Umuntu mwahanye gahunda we arahageze rwose mbere. Hari abantu bari punctuel, babasha no kugera ahantu mbere yuko igihe mwahanye kinagera. Ahubwo wowe rero urengejeho isaha, ntiwigeze unamubwira yuko iyo saha iri buze kurengaho. Nta excuse, nta kintu na kimwe wigeze umubwira. Aragutegereje, ararambiwe, araguhamagaye, uramubeshye, ndaje. Mu by'ukuri niba nawe urangwa n'iyi mico yo kutubahiriza igihe ndetse ntunatange gahunda ifatika, ntune-excuse mu gihe gahunda watanze ubona igiye gupfa, mu by'ukuri nawe menya yuko uraciriritse
kandi uwo muntu muba mwahanye gahunda azakunyuzamo ijisho, nibiba rimwe cyangwa kabiri azabona yuko uri umuntu uzagaraye cyane udafite gahunda. Ikintu cya kane tugiye kurebera hamwe rwose ni ukugira ngo ibi bintu iyo turi kubibabwira tuba tugira ngo tubashe kugira ibyo duhindura, tubashe kwiga no kwigana ndetse no kureba niba mu by'ukuri imico n'imigirire idahwitse twayihindura tukaba bagenzi bacu abo bashaka yuko tubabo. Yego ntibushobora yuko guhinduka 100%, ariko nanone ntago iyo wica gahunda mu by'ukuri, kandi ahanini usanga gahunda cyangwa igihe hari amafaranga muri sosiyete mu by'ukuri uba wangije byinshi cyane. Ikintu cya kane, akuganirije gahunda ze. Icya mbere ashobora kuganiriza business, ashobora kuganiriza plan afite, ashobora kuganiriza n'ibindi bintu mu by'ukuri niyo we yaba atanabyise ibanga, ariko akamakinga sure yuko ari we wenyine yabiganirije. Yarangiza yakata hirya akabyumva na runaka, yagera hirya akabona baramuryaniriza bamuvugaho bya bindi yakubwiye mu by'ukuri, kandi akaba ni wowe wa nyawe wenyewe wabitangaje, wabikuye aho mwari muri, uragenda ubibwira abandi. We yabikubwiye nk'umuntu we, nawe uragenda ubibwira nk'umuntu, ubibwira undi muntu wawe. Mu by'ukuri wowe uraciriritse cyane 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 niba udashobora gufata ikintu waganirijwe ukaba wagenda ukakibika. Kandi nawe niba uganiriza amabanga yawe abantu bagiye batandukanye, menya yuko nawe uraciriritse cyane rwose. Ikintu cya gatanu ari nacyo cya nyuma dusorezaho cy'umuntu uzaba aciriritse imbere y'abandi, ni wa muntu mu by'ukuri usaba uwo yimye. Niba usaba umuntu wigeze kwima, menya yuko uciriritse cyane cyane cyane, uranatinyuka ahubwo. Sinzi impamvu ituma ushira ubwoba bingana gutyo. Ahangaha uraciriritse nawe niba uri wa muntu wima uwaguhaye. Umuntu yagukemuriye serivisi yaraguhaye, none wowe aho kugira ngo umwiture iyo neza ahubwo uramwimye icyo ari cyo cyose yaba agukeneyeho, kandi mu by'ukuri ugifitiye ubushobozi. Menya yuko nawe uri hasi cyane, uraciriritse cyane cyane cyane. Bavandimwe bacu rero, nshuti za Omar TV Show, nshuti z'akadasohoka kuri Omar TV Show, mu by'ukuri iyo tuvuga bino bintu, iyo tuganira ibi bintu, nta muntu tuba tugira ngo dusesereze, ahubwo tuba twigishanya mu by'ukuri kugira ngo turebe yuko twagira hamwe tuva n'ahandi twagera. Omar TV Show, ibiganiro ntakagaruka, turabakunda kandi mu by'ukuri twishimira support n'inyunganizi mugenda muduha ndetse n'ibyo mugenda mudufasha cyane. Niba utarakoze subscribe, mu by'ukuri uyu ni umwanya wawe, uyikore, uduhe comment, uduhe igitekerezo cyawe biciye muri comment, ndetse na nimero ushobora kutwandikira kuri WhatsApp turaza kuyishyira mu kiganiro muri description y'ikiganiro. Ikindi uduhe share, uduhe like ndetse n'ibindi byose bijyanye no gusapotinga umuntu wawe. Omar TV Show, ibiganiro ntakagaruka, turabakunda cyane.